nyuma yuko abantu benshi bamaze igihe bagenda bamutera amabuye nge Yago twarihuriye Kampala iyi ni mwanyasaguje igihe kirekire twabibonye ubu n'ubutumwa witwa Yago yamaye ari na breaking news nshaka kugira mbabwire uwitwa Yago nyuma yuko abantu benshi bamuteye amabuye bamutesheje agaciro yahise abwira ngo Skytu iyo depression bavuga nta numwe ndusha amafaranga nta numwe ndusha ubuzima bwiza ngo kandi iyi ni quote of the day ngo ukwiriye kugendera nyuma yuko abantu benshi bamaze igihe bagenda bamutera amabuye nge Yago twarihuriye Kampala iyi ni mwanyasaguje igihe kirekire twabibonye kugira ngo inkuru ya Yago ndayifite ubuzima bwose yagabayemo narabubonye ibintu byose ndabizi munyihanganire mfungira ariko mbabwire ngo iyi mvura mbabwire ngo iyi mvura mbabwire ngo utareba iki kiganiro mbabwire ngo iyi nkuru ya Yago nimba uzi ko utagiye kureba iki kiganiro cha wabahombye ugiye guhomba ibintu byinshi ni njye ugiye gucimaka ni njye ugiye kwerekana uko abandi banze kuvuga ibindi banze kuvuga ubu nibereye sinda hano hari imigano iyi background isi y'imigano ntabwo nibereye munsi y'igiti cy'umwembe ibi bintu ndi kubabwira mwa Abanyarwanda mwe ibi ni ibintu nakorera urugendo rushuri nagiye ngiye guhura na Yago twaraganiriye ubwiwe mu ijambo yambajije yarambwiye ngo se Skytu iyi ni depression aswa mugani wabonye depression mukavuga amagambo uyu bamwita Yago afite igikundira Imana yamuhaye umugisha Mana yanjye we umva baba rufunga kamera twinjira hano mu Nyenyeri bare hano ku Kagugu tubanze tugende turuhuke mu bwonko dutegereza ko imvura ihita irera mukitutse gatoya ndahita ndakura bombe wetse gatoya iyi mvura ndabona nje utari no kungeraho nanjye ndabona imvura ko itanteye iyi mvura ndabona ari igipepure iyi mvura ndabona ari yayindi ari scam nka bya bindi abantu bajya bavuga yes buretse gatoya rero dore umbaze ngo Skytu uzanye iki nonaha ibi n'abanyamakuru bagiye bagenda banyandikira n'abakunzi banjye kuri Instagram bagiye bambwira ngo Skytu ni gute ugenda Kampala nukorana ikiganiro na Yago Pondati ndababwira ati ikiganiro twari kugikorana Zebra Linda ibi ni ibintu abantu nagiye mbabwira ngo kuba narakoranye ikiganiro na Yago Pondati ntago ari uko atari inshuti yanjye ntago ari uko atari umuvandimwe wanjye ntago ari uko atari umuntu wansapotinze ahubwo ibi bintu ngira ngo mbabwire kuba narakoranye ikiganiro na Yago ni umwanya mukeya wabonetse ariko mu masaha make twamaranye mu masaha agera muri 3 twamaranye turi kuganira ubwo twari turi Serena aho The Ben yari yakoreye igitaramo ariko na Boss Safari twarababonye yarambwiye ati Skytu iyi ni depression ibi ngibi uzabibaza witwa Freddy Musoni Freddy Musoni niwe mugabo natanga niwe uzi amagambo Yago yanyibwiriye niwe uzi ibiganiro twagiranye nyuma yaho Yago twahise ducakirana ahitwa Maison Noire Kampala turagenda turaganira mu kuganira kwanjye nawe hari byinshi yagiye nganiriza arambwira ati mwana wa mama ibi bintu Abanyarwanda bahora bavuga ntabwo mbayeho nabi ati Skytu kuri umuntu w'umugabo gatoya arambwira ati Skytu kuri umuntu w'umugabo uzi ubuzima bwo gushaka umugore no gutunga umwana watunga umugore n'umwana ukennye oya ndamubwira atari igihe biba ngombwa ko abantu banateranya ati nge none sindi guteranya ati harya babandi bavuga ngo ndi kugenda muri ka kamodoka nakuye mu Rwanda iyi yitwa gute iyi ni breaking news Yago niwe muntu wa mbere uri kugenda mu modoka nziza bita G-Wagon mwe mugenda musihe ntabwo bamwe muri mwebwe mwabyemo mutera amabuye mukiri kugenda ku tumoto imvura yari gukindiye Skytu numbwire nkubonye wirukanka nirukanka imvura itari inkinduye ntabyo wabonaga ariko nanjye nyitesheje agaciro bahibaze sha ugatinya imvura nayitinya se ndwara umusonga ndwara oya nitira akazi kanjye abandi babana bagatsindirisha ariko mwana muri abana babi none akazi kawe ari akawe kandi wowe ngurisiwo nta muntu wagusimbura oya ndi kuvuga abandi bantu rega urumva nshobora kurwara nk'imisongo ugasanga ngiye mu bitaro ugasanga ubuzima bugiye kunkindagura ugasanga akazi kagiye kunanira kandi buriye mu kazi buriya reka nkubwire umusa ntuzikururire indwara ugire ko indwara ikuza utayikururiye ubu we wakikurura HIV afisha cya kiboro ukirwa utangira kubara iminsi
akazi kaba kapfuye. Utangira kubona Yego rero reka nikomereze rero. Yego warukimara kutubwira Uretse gato ibi bintu nshaka kubabwira cyane cyane abanyarwanda muri rusange ndetse n'abandi bakunzi ba showbiz yacu, hari ibintu bya mbere nyabwira abantu nkababwira ngo mujye mufata icyitwa kidori. Njye impamvu mba narabonye icyitwa kidori ni uburyo witwa Yagaba yaranyiyeretse ngasanga ababosi bose yarababukinze. Burya afite ababosi nawe atabafite. Ntabwo bosi Safari ari we wirirwa, ntabwo Safari bosi umwe ajya akoresha ibiganiro. Uriya ni umugwiza tungo. ngo rarenze amafaranga afite. Abantu bose ngo kumujyana muri Canada ngo birapfa. Breaking news none rero mbazaniye. Iyi ni breaking ivuga yuko nyuma yuko witwa Yago amaze kwibaruka soon as possible witwa yagagiye kwerekeza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Hani muntu gukora iki? Atagiye muri hani muntu we na sheri we batagiye kuba bagiye kuba bimereye neza bari ku mazi. Sky 2 yabaye mafaranga arayafite atayafite. Ariko ibintu mugira none first of all reka none ngucire ku mayange. Ibi ni ibintu twaganire n'abanyamakuru bose twe turi kumwe Kampala. Yago numwe mu bantu ba mbere bari no kwinjiza amafaranga menshi. First of all banze umenye ko Kampala haba ama ads. None sarebwa n'abanyaka. Buretse gato inara turayagira. Yego baduhaye icyizere yuko soon as possible turaza kubona izo ad. Izo ad twebwe turazifite shwida. None se Yago yamaze kubaka abantu bo muri Uganda atabubaka. None muri shop muri Uganda mbwira umu YouTuber uharatari Yago wenyine. Ese ba YouTuber baho turaba. Mbwira oya. Hari umu YouTuber wundi zisi. Mbere yuko umu YouTuber wa mbere muri Uganda ni Yago. Na ibintu ndi kukubwira niko bimeze. Yago niwe mu YouTuber we distance muri Kampala. Impamvu yaguze andi ya modoka akagura G-Wagon. Ntabwo twari turi kumwe n'abitwa ba Punditi na ba Kamarade uwitwa yagakabatesha agaciro akavuga ati izo ntoki zanyu muzi cyakoze yagarirya koko. Uzi ba Punditi bakijya kumusuhuza n'abitwa ba Kamarade yaravuze ati ngiye wize kuneza bano bana ngiye bataza no kuza baza ngiye banje bata atesha agaciro. Nabonye Kamarade yajya kwegera Yago nkabona Kamarade ameze nk'umuntu urwaye umusonga. Wewe udahigwa nzanira ka B1 Gin hano gira vuba vuba. Uyu udahigwa niwe wakoze zino ball barazibona izi background izigeze udahigwa nabanza nzanireka reka mbanze ngiye kugutera stories z'uburyo Yago yatesheje agaciro witwa Pundit. Binavugwa yuko ngo buriya ngo yagoraga mbere yuko ava mu Rwanda ngo yabashe ngo yabanje ngo kubika ngo Pundit ngo wakajwiga ngo hano ngo sabatsinda. Inkuru hari ntago ayo makuru yumvishije ko Yago yigeze kubikwa akajwiga uwitwa Pundit. Noneho Kamarade nagiye kubona ari gusatira Yago aramubwira ati we toka yinje wewe makaka atigenda gake makaka ajugunya hirya uwitwa Yago yamaze kwitereka. Nzanira ka B1 hano uyu bamwita udahirwa mujye mwerekana uyu mukobwa ivana ibyo biyoga byawe hano muri video yanjye ngewe muhoraza imbere yanjye wowe ufite ibyo biyoga by'ubucucu ngewe uwo ni udahirwa cyo kunywa bari B1 Gin ngewe uraza njye imbere ngewe udafite na B1 na B1 kandi akuzaniye B1 Sky 2 kuba yizanye bivuze kaza kunda ata bino biyoga byica abantu mu maso yanjye. Ya mbere ni B1 ubundi kanikurikira yaciye impaka. Sky 2 nuko Yago Pondati abafashe witwa Kamarade abajugunye nkariya. Kamarade abagirukansa ajya guhungira mu bakoboyi bo muri Symphony. Oya yatinda gatose agahita kanda G-Wagon yagari kuzikasiga agenda muri cortege. Yagasiga bafite nawe za cortege zimurinze. Hari ama Range Rover ya Safari, hari ama V8, ariko mwana uzi ko yagasiga ageze ku rwego rw'abakoboyi bitwa ba Alien Skin n'abitwa ba Scorpion. Nabaniga bafite gengo ya danje baba baturuka hariya kugera hariya. Yago yamaze kwigarika. Yago so wamusanga Kampala waturebeye Yago ko twakubonye video twarayibonye kandi twari turi kumwe. Wabonye depression itaramukindaguye nta depression afite witwa Yago bro. Igiceri yarakibonye avuga ngo Yago kubera ari kuri za kanuni z'abakoboyi za Kampala ari abayayi. Yago murahura kana kwereka yuko nono ngewe yaranambye ati Sky 2 nge naranagaza n'umufungo ndawufite atahubwo uzabwira bari abantu yibabwira ati bicare bige
ndamubwira ati none se kugaruka mu Rwanda bimeze bite? Ati ibyo byihorere. Ati ngenda ndagaruka mu Rwanda nimva USA ubwo ndaba nagiye muri honeymoon na sheri wanjye. Nababwira ngo urwego rw'abantu twamaze kurumenya. Hari abantu benshi ngewe nagiye mbona Kampala nari nzi yuko bari mageragere, nari nzi yuko abandi bapfuye kumbi baragaze. Oya saba koboyi nabonye bagaze nk'abandi shaka mvuga amazina yabo babahize bababure ahubwo reka nishimira ba Cagwana ba Cube bamesheje agaciro ko kugira ngo ngewe mpure n'abayago mbone n'abandi bantu nanibonera inkuru ibyo buretse gatoya. Ubu n'ubutumwa witwa Yago yamaye ari na breaking news nshaka kugira mbabwire. Uwitwa Yago nyuma yuko abantu benshi bamuteye amabuye bamutesheje agaciro yahise abwira ngo Sky 2 iyo depression bavuga nta numwe ndusha amafaranga nta numwe ndusha ubuzima bwiza ngo kandi iyi ni quote of the day ngo ukwiriye kugenderaho. Mbasa ngo ni iyihe Sky 2 yarambwiye ngo umuntu utakurusha gusenga nakagutera ubwoba. Siyo niyo breaking natariyo breaking si ijambo ry'umunsi. Urumva ijambo yakoresheje ngo utakurusha gusenga nakagutera ubwoba. Kandi nanone ugasanga Yago ibyo yagiye avuga koko nanone nujya kubireba urasanga ari ukuri. Yago ntabwo yagiranye ibibazo na Sabe. Sabariye Sabe se twamubonye ejo bundi baratubeshye. Twamubonye ari gukora video yicaye mu ntebe kandi baravuga ngo ni ibya kera. Ubu Sabe ntabwo ari mu Bubiligi. Uwitwa BM Jizo ntabwo twavuganye juri ya BM Jizo. Uwitwa Yago ntabwo uwitwa Sabe cyangwa muamuzi ko yagatafite amakuru. None se atanga urugero kuwitwa Fata ku mavuta. Fata ku mavuta ari imvuto nyine ari imvuto. Sabari Sabe nyine ari mu Bubiligi kandi twaramubonye kuri mako kwisi ya 9 yicaye neza rwose buretse gato kwisi ya 9 uramuna asa n'ugendana mu kagari. Ibyo byihorere byihorere ibyo byihorere amakuru arahari. Uramuna nagagenda mu kagari sawa nyine nagagenda mu kagari ibyo byihorere amakuru se naga bahari. Ibyo byihorere Yago ni uzabyira kurira. Ntabwo ngewe ibyo ngibyo ndaza kuvuga ibyo Yago agomba kwivugira. Gusa Yago yabarekuye cyakoze ngewe iyo umuntu anyemeje ndemera. Impamvu ya mbere ngomba kwemera ntabwo wambwira ngo umuntu yarakubiswe imodoka yari afite hano yarayihinduye yaragiye agura za G-Wagon ntabwo yagagenda muri G-Wagon. Nimba mbese abanyamakuru bari Kampala babonye Yago ntabyo bazi ko bagiye kubyirengagiza ntabyo bazi. Urwego rwa Yago ntabwo barubonye uburyo yinjira muri Serena afite ababounce nka magana. Serena tukiri kuri iki gitaramo cyane ubwo ni igitaramo cya The Ben Tiger B cyane cyari kiri kubera Kampala. Ariko se wibuka ko no mu Rwanda habaye ikindi gitaramo bwaki habaye n'ikindi intungamo bihese ugiye gutangira kumbwira ibitaramo bya kiriya gitaramo cyabereye muri Kigali Universal cyabaka miliyoni kibonye wa muhanzi wanyu ngo ni Bruce Melody akajya kwitsimba mu byumba nkaho yabonye rogi kataje ngo yicare muri VIP nk'abandi bahanzi ngo nawe aciringe nabo. Kibyo bintu mwagiye mu byihurira ibyo bintu muvuga koko mwirirwa mwibaraguza muvuga ubugambo. Namubonye muri VIP iriya VIP yari irimo Kremakina Music nyiri Kremakina Music hari harimo Neri Ngabo hari harimo Rafikico Gastyle wari umaze guperforminga nk'umuri legend hari harimo Platini P hari harimo aba legend bandi bagiye batandukanye hari harimo Masamba Intore sibyo hari harimo Jire Sentore hari harimo abantu benshi cyane b'abastari bagiye batandukanye hari harimo na Teta Sandra Teta kunda kata Teta abo bose si abantu nabonye ntabwo barokikira biranye bari bicaye bipanze akazi ababonye sha ntabwo wamubonanye na Mikorojeni nyuma y'igihe kirekire uwitwa Mikorojeni atagendana na rokikira biranya. Iyi ni breaking none nzanabazanira y'ubutumwa witwa Rafatika Boy yamaze kumbwira ku witwa Roki arambwira tuzambwira uwitwa Roki ngo agahinda yaneye n'uburyo yanesheje agaciro. Ubu nanjye muri Vietnam namaze kwigarukuraho neza boss wanjye reka nde kuri miriro. Urumva uyu na Rafatika Boy n'umwe mu bantu bafashije. Nase ushaka kuba ko Arafata sigara afite nawe adafite ibiceri kagiye kugaruka none akaza ati ngo none ngagiye ngo kuza gufasha ngo abasobanuzi ba filime bitwa ba Fey ngaba managing ngo bitewe n'agahinda ngo Roki yamuteye. Ariko Arafati nawe rwose wakwipanga akazi atakipanga Arafati ku rwego rwa Roki atari ku rwego rwese bicare gukorera muri biriya bihugu arimo ntago arimo ararekura
reka ninywere kuri B1 gin ndeka ibyo bintu muvuga murabizi hari abana bamaze kwihesha agaciro tangira umbwira ngo Bruce Melody ni umuhanzi wa Danje umuhanzi wa Danje se yakoze performance kuri toka miliyoni yakoze ngaho nawe ibitaramo azakora ntabwo yari yakore muri bar iryo joro wabonye igitaramo witwa Chameleone yakoze ariko ibyo bintu muvuga nibi nababwira ngo abahanzi nje cyakoze njye kuri iriya ncuro ngewe nabonye abahanzi tajya kumbwira ibintu by'abahanzi bacu abahanzi baririmbye live kuva igitaramo gitangiye ngaho nyereka abacu ntabwo ari bano birirwa bakora za playback na za semi live abanyarwanda mwica ntabwo birirwa bakora za semi live mwarangiza ngo mwize ku Nyundo yego Kenisoro we wize ku Nyundo narakubonye Kenisoro amubonye live yiwe se yari yakora akayisoza adashikoze semi live ni yiki ibitaramo byinshi wabonye byaba Kenisoro ni ibihe Roska n'agahinda kenda kumukindura ari kwinginga kugaruka muri 155 cyakoze mwari mubonye wo muhunga mwari mwava mu mafaranga cyakoze ashava ku giti jya ku muntu Roska n'umbwa ati mwana nuvuya atamafa Roska n'unabwira ati kandi akanyenyeri se shatu urebe ukuntu bimeze ngumva ngo nsigaranye ngo zero balance ngo wowe wasezeye muri ngo ngufite Roska nawaguza album miliyoni 10 ubyibuka muri kuvuga iyo album ya miliyoni 10 yaguze ya Bruce Melody Colorful Generation ayo mafaranga uramutse ufashe nka Simukeni mugarura ukanafata coach gahe ukabaza ngo ese mwaba mwarakiriye miliyoni 10 za Roskana wiza kumbwira utwo tugambo ibikese bira ntabwo wabonye witwa Chameleone performance ari gukora twayibonye ntabwo arekuye ntabwo Chameleone arekuye agakubita stade zikajegajega induru zikavuga ntabwo wabonye indirimbo bita Bombo Clat mana yanjye warangiza mukajya mumbwira ngo mufita cyakoze urwego rwanyu mba narubonye ariko nawe urimo ngeze oya mu bahanzi nyarwanda bazi performance mbamo bimwe byanjye njye mbabwira ngo hari abo nabonye bajya bandika muri comment ngo yo ngo Sky2 ngo birabyaye byo gukungura bigezweho gukungura ase twabonye ukora papa buretse gato wabonye show Chameleone yadukubise biriya ni ibintu bigaragaza urwego rwa performance ari nacyo kintu navuze ngo abahanzi nyarwanda twese hamwe dukeneye kwicara tukiga icyitwa performance tukabanza tukiga niyo hano ngera hano naza nkahita ngaruka ku kintu kivuga ngo uyu ni Juno Kizigenza impamvu ari imitaramo atajya agaragaramo performance ye mwamaze kuyibona nyine ntajya yambara amajipo nyine ubwo nawe yamaze kwishyira mu rwego rw'abakobwa yambara ijipo uri umuntu w'umugabo uravuze ngo Juno cyabyihorere icyangwa ntabwo nagicuruje wari umuntu w'umugabo winjiye ahantu nabonye nawe wamukomediye ngo bita Janti nimba ari Janti nawe yambaye akantu k'agakanzu k'akaribaya kameze ukuntu ariko kakoze abantu basigaye muri wowe uri umudesign ukifata ugafata umuntu w'umugabo ukamwambika ikanzu cyakoze ashaka kandi akaza avuga ati designer wanjye ngo designer wanjye ariko nka designer wa Juno wamwambitse iriya kanzu n'uwari wambitse Janti ninde kuko nese saba ashaka gukora ifoto n'inkuru ifoto buriya yatambutse n'inkuru byose buriya se ariwe na mushiki wanjye bita Queen ninde mukobwa ninde mugabo retese mushiki wanjye witwa Queen yambara ijipo kanambara n'ikanzu none se ari Juno na mushiki wanjye ninde mugabo undi nuwe mukobwa Juno ni umugabo mushiki wawe ni umukobwa iriya jipo yari yambaye bita mama rankunda se kandi tutaza gukomera uretse gatoya iriya jipo Juno Kizigenza yari yambaye bita mama rankunda iriya ni igaragaza yuko ari umugabo